ISE Limited, promoting, connecting, organizing. Itangazo ryo kumenyesha ubuyobozi bwa Inganji Social Entertainment aribyo ISE Limited mu magambo ahinnye, ikaba ari company nyarwanda ikora ibijyanye na business connection, business promotion na business organization. Iramenyesha abantu bose bifuza kuzuza neza green card ko kuri ubu DVB Law 3 igarutse. Ibisabwa ni ibisanzwe birimo ifoto yabugenewe ndetse no kuzuza form. Ariko muri uyu mwaka kubera icyorezo cya Mpox, uyu mwaka tuzafashiriza abantu online aho bazaba bari hose. ISE Limited ikabifasha abantu bose babyifuza aho bari hatandukanye gufotorwa, ndetse ukaba wakora na booking kuri WhatsApp aho watwandikira kuri nimero 0734031 cyangwa se 0780630736. Izo nimero zose ziri kuri WhatsApp ndetse kandi wanahamagaraho nta kibazo. Ku bindi bisobanuro wakwandika kuri email yacu ariyo inganji@gmail.com. Naho kutwishyura mu buryo buri official ukoresheje Momo Pay, ushobora gukanda *182*8*12*13 urwego. Mbasubiremo ko kode ari 0902013. Urasangaho amazina ya ISE Kime Limited, Inganji Social Entertainment cyangwa se ISE Limited mu magambo ahinnye, promoting, connecting, organizing. Radio Kimi, twe turavuga mukatwumva. Radio Kimi, twe turamamaza.